mazina nyakuri nashimu kandi bazanye muri iyi ndetse na kajori na hamana joni riva abo bose mwababonye bijwi ho tonore ndirimbo zijyamo nibatinda n'abahinde nibatinda n'abahinde ati wasomye script yanjye cyangwa se ibyo nanditse ariko ntabwo wigeze umenya mu maso ngo ninde ntabwo uransoma mu maso umenye ngo ninde aramureba rero ngo ninde ati mukundwa wanjye ati mu by'ukuri nakumenye ngo rero reka menye niba aramenye niki kiri mu maso yanjye handitsemo ngo iki handitsemo ngo iki ati wasomye ibyo nanditse ariko ntabwo wigeze ubona ibiri mu maso yanjye cyangwa se ati mbona ikundira urukundo ati by'ukuri nabimenye ngaho rero menyesha iki cyanditse mu maso yanjye ati ngaho menyesha ni iki kiri mu maso yanjye kumva nta mugenzi rafi yararebaga turore buriya muri isi haba gukunda ugakundwa hakaba no gukunda ntukundwe bibaho ni ibintu bibiri byonyine gusa mugenzi biba byiza iyo wakunze nawe ugakundwa bikaba bibi iyo wakunze wowe ntukundwe birababaza birababaza byo bakobwa dore abandi bakobwa usanga bafite amaso meza y'umweru ariko abandi bakobwa b'intanga usanga umukobwa ijisho ariteretse ugasanga ryabaye umutuku bakobwa mwige gufata inyinya n'urusenda mukashyira mu mushyiramo n'ivu nazashyire mu maso murebe ukuntu bimera nawe muragira amaso meza simbabeshya iyi ngiyi niyo nkuru yawe y'ubuzima bwawe mva amagambo wapfungiye ngabo bazi no gutetesha ibyanditswe nibyo bitera abasore imbaraga ni inkuru y'ubuzima yawe yawe nta yindi ituma akurikira ati n'imasangiro byagaragaye none se umutima wacu wemeze bite ati nyine ibiri maso na byagaragaye buri kimwe cyose rero iturize ceceka wamfungiye tayari ngabo ati mu maso yawe honorwamo imitima yacu ati reka menye iki cyanditse mu maso yanjye niba nsomye script zanjye ugiye se mbwira mu maso yanjye handitse ngo iki aravuga iki ati urukundo rwanjye nikundiye ati ibyo nabimenye ngaho mbasimenyesha ni iki cyanditse mu maso yanjye ngabo ngabo utaye butoya usanga umuntu abyibushye nk'uwo udatekereza ntabwo utari umukunzi wawe ukagwa bagiye muri dushe ntacyo batakoze imyenda bahita hanze umugabo wava mufite ubwoba bibaho narababwiye ngo bibaho kandi gukunda no gukundwa bibaho mukobwa afite ijwi yewe bakuri bya bindi abantu bavuga umukobwa afite ijwi turore nyamara umusore bamusoma mu maso hose yamutse nkubwiye yuko nagukunda nutavuga yuko nkunda kandi n'urukundo hagati yanjye ya twembi babiri umusore aramusubiza baba bazi kuvuga nyamutse nkubwiye yuko nagukunda nutavuga ngo urankunda nta rukundo hagati ya twembi babiri ibyo wavuga byose nizere ko atari ukuri amarangamutima yawe nizere ko azatuma izina ryanjye n'iryawe bikomezanya ibi ntabwo ari byo nakwereka cyangwa se iri ni isuzuma ry'urukundo ngomenyesha ese ni iki mu maso yanjye siri kuri script yanjye bayisomye ariko mbwira ibiri mu maso yanjye ni iki wabonye aravuga nawe aramusubiza aya magambo nagiye mbabwira turore
ding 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 ding